Murakabaho nshuti bavandimwe banyarwanda banyarwandakazi. Ni Sylvestre Nsengiyumva ugarutse kubaganiriza harashize igihe. Iki kiganiro ngira ngo mbakore ubu ngubu ntabwo nifuza ko kimara umwanya munini. Abari bushake kugishyira kuri za YouTube zabo, ubwo ndavugana n'umutekinisiye wanjye uri kuri Kabeho Kanyarwanda, One People One Revolution. Abashaka kugishyiraho baze kucyita ngo ya mahina y'impinduka mu karere turayakozaho imitwe y'intoki, ibintu nk'ibyo. Ariko ubwo babinonosora neza, iyo titire bayinonosora neza. Ubwo rero murumva icyo nshaka, subject y'iki kiganiro, ndagira ngo ni geopolitics, ni geopolitique. Ngira ngo abantu mwese muri kubona yuko mu karere hari ibintu bimeze nk'amahina bigiye kuhaba, ko twayagezemo ibintu cyane cyane mu Rwanda. Donc ibintu ni mu karere nako muri rusange biri kunyeganyega cyane, ku buryo bimeze nk'aho bya bindi twavuze yuko birimo kuba byaba bigeze ku ndunduro, biri hafi kugera ku ndunduro. Ibyo rero twabivuze ryari? Muribuka ko hagiye gushira imyaka 2 muri 2018 nigeze gukora ikiganiro ku Ikondera, aho navuga ko mbona intambara yo mu karere iri hafi kuba kwizaba swati muri uwo mwaka cyangwa mu myaka 2 kuza. Kandi nkaba naravuga yuko epicentre y'iyo ntambara cyangwa yako kajagari izaba iri mu Rwanda. Donc icyo gihe byari muri sama, mu kwa gatandatu hari nabikoze icyo kiganiro kwa 2018. Ntibyatinze rero muri icyo gihe hahita hatangira bya bitero bya Nyabimata, ubwo turabigarukaho. Ubu rero turabona ko amahina yageze, asa n'ayageze. Bikaba ari byiza yuko twareba uburyo tubideburusa, tubisesengura uko bihagaze ubu ngubu. Icyo romba proposa ni uko twafata, kuko nabuze ukuntu mbipanga, twafata grid analyse ishingiye ku byo bita mbese nk'akantu k'akayunguruzo twakoresha ko kuyungura ibyo bintu, ayo madone yose yari kutugeraho. Ako kayunguruzo mbese nita grid analyse cyangwa se grille d'intelligibilité ko tubyita. Ako kayunguruzo proposa kaba kayunguruzo sur base grille d'analyse basée sur les acteurs. Donc akayunguruzo gashingiye ku les acteurs ni abantu cyangwa ibihugu cyangwa za institution cyangwa za organisation zifite icyo zihuriyeho n'ibiri kubera hariya n'ibizahabera, zifite inyungu muri biriya. Abo bantu za organisation y'ibyo bihugu bakaba barimo, niyo mpamvu tuvuga ngo hari amahina, bakaba barimo banyeganyega cyane muri iki gihe, bipositiona
ubwo rero akaba turebere hamwe uburyo banyeganyega uburyo bipozisiyona turebe n'icyo bishobora gutanga ndabicamo ibice abo les acteurs ndabacamo ibice bibiri harabona kwita les acteurs externes ni uvuga abantu ibihugu za organisation ziyenteresa ku karere zirimo mbese kunyeganyega ariko batari abanyarwanda nita les acteurs externes noneho ikindi gice les acteurs internes ubwo na bantu cyangwa za organisation etc b'abanyarwanda barimo bipozisiyona banyeganyega ubwo rero turebere hamwe tous ces acteurs là ntabwo ari benshi cyane uko bahagaze n'ukuntu barimo bipozisiyona bire nitumara kubirebera hamwe hari degaja igishobora kuba kigiye kuba buri wese aragira une idée sur ce qui se trame bon duhere kuri les acteurs externes tuzi ko kuva u Rwanda rwabaho cyane cyane kuva iriya revolution y'inkotanyi yatangira hari ibihugu usa nyine byagiye bigira uruhare cyane muri ibyo bifite interest hariya mu karere mu Rwanda no mu karere ibya mbere rero duheraho se nibyo ibihugu ni leta zunze za Amerika n'Ubwongereza mbese nibyo nakwita les acteurs anglo-saxons l'autre acteur undi acteur externe ni Ubufaransa undi acteur externe we ntakunda kuvugwa cyane ariko nzanamukora ikiganiro cyihariye ni Israel igihugu cya Israel l'autre acteur externe ni bifatire hamwe na Chine Russie Ubushinwa n'Uburusi ibyo ni ibihugu nakwita maxi ibihugu by'ibihangange biri kure y'u Rwanda ariko ku Rwanda n'akarere ariko biri très intéressés kuri akarere k'iwacu kubera impamvu nyinshi muzi ndumva ntari buzigarukeho mu karere ubwaho les acteurs externes navuga hari Uganda évidemment hari Tanzania hari Burundi hakaba na RDC donc ibihugu duturanye RDC ndetse navuga RDC Kivu cyane Kivu kwa ndumva ari ibyo tuza gutinda byo ntabwo tutinda ko nibyo tuza kuvugaho abo rero nibo les acteurs externes les acteurs internes bo mu Rwanda rero abanyarwanda harimo ibice bine ko ngewe mbifata kandi si ubwa mbere mbivuga ibyo bice nabo nita les protagonistes abantu donc baba banyeganyega bahanganye barwana ubutegetsi barwanira bafitanye inzigo bakubitana imitego cyangwa se bagahura ubundi bakarwana tusa ni babandi nyine izo za les acteurs bashingiye ku mateka y'u Rwanda n'amasinde yatewe n'amateka y'u Rwanda yagiye atandukanye abanyarwanda les acteurs internes rero barimo banyeganyega ubu bazagira uruhare muri biriya ni hari Paul Kagame perezida w'u Rwanda ubu ngubu uwo nakwita l'acteur Tutsi donc nuvuga mbese umulideri w'abatutsi muri rusange noneho hakaba n'uwitwa Faustin Nyamwasa general akaba ari umulideri w'abatutsi batandukanye na Kagame ko mbifata gutyo globalement
noneho hakaba donc ubwo rero bene abo baba bafite nyine n'abantu bakora tuvuge nka Nyamwasa, inyuma ye washyiraho ba Rujugiro, Kagame washyiraho abo bandi bose ba Kabarebe n'abandi. Noneho undi mu acteur donc ubwo abo ni abatutsi, igice cy'abatutsi. Mu gice cy'abahutu hari nabo hari deux acteurs, hari l'acteur abo bita abahutu b'abakiga, hano uwo tubona muri minsi uri kunyeganyega witwa Byiringiro, ubwo turabigarukaho, FDLR. Noneho yari les acteurs b'abahutu b'abanyanduga, abarimo banyeganyega nyine turabigarukaho mu kanya, ni Rukokoma na Rusesabagina mu FLN ibintu ibi. Bon, duherere les acteurs anglo-saxons. Byatangiye muri donc muri 2018 ya doza nkuko nabivuze vers la fin mu gice cya kabiri cya 2018 aho bari les anglo-saxons cyane cyane les États-Unis d'Amérique muri Assemblée Générale ya Nations Unies ubwo leta y'u Rwanda yazanaga ibintu byo guhindura inyito ya jenoside babyita ngo ni jenoside yakorewe abatutsi. Abanyamerika banze kubishyigikira, bavuga ko haguma kwitwa jenoside nyarwanda. Noneho u Rwanda rufashijwe na Israel cyane cyane Netanyahu nyine niwe wazanye n'iyo resolution, baramanevra biratorwa birapasa, ariko abanyamerika baguma bariburaka. Iyo ako kantu kameze nka bras de fer karakomeza kugeza ejo bundi mu kwezi kwa kane, aho nk'uko mwabibonye abanyamerika ndetse babanjijwe kuko abongereza nibo banditse mbere ku itariki 20, abanyamerika bandika kuri 23 z'ukwa kane, ariko bigaragara ko babyumvikanyeho barongera bagaruka kuri bya bindi bagarura iyo bras de fer. Ubu ngubu muzi uko bihagaze, ndumva mubizi. Donc icyo ni ikintu gikomeye cyane, iyo bras de fer ku byerekeye l'enjeu ya jenoside yatangiye muri 2018 irakomeza ubu ngubu. Niyo mpamvu aho turi mu mana ubona ko igeze ku mahina, kuko noneho c'est la confrontation, bigeze guhangana. Baranditse abanyarwanda barasubiza ariko si Perezida Kagame wasubije, kuko aho naho muri rihangana ryabo, ubwo turaza kubigarukaho nitugera kuri les acteurs internes, imyitwarire ya Perezida Kagame kuri icyo kibazo cya jenoside n'ihangana ry'u Rwanda na les anglo-saxons kuri icyo kibazo, ko ni ikibazo gikomeye. Nkiri kuri ces anglo-saxons, ejo hashize, ejo ni ukuvuga tariki 27, leta y'u Rwanda na donc leta y'u Rwanda na Amerika basinye amasezerano y'ikimeze nko gushyiraho base militaire américaine mu Rwanda. Je m'explique. Il y a 2 jours, donc au 27, hashize iminsi ibiri, le ministre des Affaires étrangères w'u Rwanda Biruta na ministre w'ingabo ndetse n'abayobozi bakomeye cyane muri ministeri y'ingabo bandi, nk'ushinzwe igenamigambi n'undi ushinzwe sinzi ibindi, basinyanye na ambasaderi w'Amerika amasezerano azagenga ingabo za Amerika, niko bivugwa muri ayo masezerano, azagenga
ingabo za Amerika ku butaka bw'u Rwanda, bakavuga yuko Biruta niwe bivuze yuko ayo masezerano basinye hari ayari asanzweho yasinywe muri 2005, aya ngaya ngo akaba asinywe akaba yagutse kurusha ayo ngayo. Alors ndagira nibutse yuko ubwo Nyabimata bateraga, FLN yateraga, niho twavumbuye yuko mu Rwanda hari batayo y'abanyamerika iri statione igako. Colette Brackman, umuspecialiste w'umubirigikazi, specialiste y'ibiyaga bigari, muri Journal au Soir yanditse ko hari ingabo z'abanyamerika ziri hafi batayo yose, donc ngo barenze 400. Byumvikane yuko ingabo zirenze 400 batabara abantu baje gusura u Rwanda cyangwa se baje gufasha abaturage mu biza, cyangwa baje ba instructeur bigisha ingabo z'u Rwanda, abeda bo bari nka 20-15. Aba ngaba ingabo z'igihugu gikomeye nka kiriya cy'Amerika, batayo y'ingabo za Amerika iba ari ibintu bikomeye cyane. Ni ingabo ziba ziri aho zije kurwana, urabyumva? Donc rero zisanzwe aho deja zari, donc zari nuvuga ngo zagengwaga n'aya masezerano ya 2005. Ubu rero nibavuga yuko ngo ubu noneho basinye amasezerano yagutse kurushaho, ni ukuvuga ngo basinye amasezerano ko hagiye kuza ingabo nyinshi za Amerika zikesitara ku butaka bw'u Rwanda. Ndetse baravuga yuko ku itariki 19 z'ukwa 12 ejo bundi, ntabwo nabyo ari kera, ni muri 2019, u Rwanda rwari rwasinyenye deja amasezerano. Hari hasinywe amasezerano ni ingabo hagati y'ingabo z'u Rwanda n'ingabo z'igihugu kimwe mu bigize Amerika cyitwa Nebraska, Neta yitwa. Donc deja urumva ko birimo biza crescendo nyine ayo masezerano, bikaba wenda biganisha kuri, nge niko mbibona kandi umva nawe buri wese ariko yayibona, biganisha kuri byandi byavuzwe kuva kera dans les années 60, aho bavuga ko Amerika yamye ishaka gushyira base militaire mu Bugesera, noneho ngo Kayibanda akaba yari yarabyanze, etc. Byagumye kuvugwa cyane. Ejo bundi ngemba mu Rwanda hari umuntu ntiriwe mvuga izina rye, ariko wari major mu ngabo z'inkotanyi, yari superintendent mu gipolisi. Superintendent ni nka major ariko muri polisi ni major kwa. Yambwiye umuntu kandi wize amashuri menshi cyane, yari n'inshuti yanjye, yambwiraga ko icyo gihe byari muri 2008-2009 ndumva yambwiye ibyo, yuko ya base americaine ngo iri hafi kujyaho, we yavuga ko bazayishyira ahitwa Rubengera, hagati ya Rubengera na Rutsiro. Ubwo rero ndakeka ko ari ibyo turimo, tukaba turi mu mahina iyo base, kuko yaba iri hafi, ingabo za Amerika ubwo ziri hafi kwa cyangwa zaranahageze. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane. Ndumva aricyo navuga sur les acteurs anglo-saxons, donc ukuntu barimo bipositiona ubu ngubu mu karere cyane cyane mu Rwanda. Donc nukuvuga ngo bari kwipositiona militairement, noneho bakaba barimo banipositiona politiquement et diplomatiquement, bakora pression kuri regime ya Kagame, cyane cyane bashingiye kuri iriya nkingi regime ishingiyeho ya genocide. Donc biratwibutsa igihe n'ubundi habaga amahina, igihe inkotanyi zateraga
la puissance ikomeye yari allié n'inshuti z'u Rwanda icyo gihe za regime yo kwa Habyarimana icyo gihe ariyo Ubufaransa nabo bakoze manevure zimeze gutya icyo gihe bohereje ingabo zo gushyikira zo kubaho ngaho kugira ngo inkotanyi zitavaho avec la puissance militaire inkotanyi zifite zifashijwe na Uganda etc zitavaho zafata ubutegetsi ku ngufu ariko parallèlement abafaransa bahita batangira un travail diplomatique yo gukora pression diplomatique et politique kuri regime ya Habyarimana igamije kubafeblisa kugira ngo nabo bazemera imishyikirano nibiba ngombwa igihe nikigera rero ibi birajya gusa ibi by'abanglo-saxon bari gukora hano abanyamerika surtout birajya gusa n'ibyo ariko ubwo la comparaison ihagarara aho ngaho alors Israël l'acteur Israël umwaka ushize ntabwo byavuzwe mu kwezi kwa gatatu mbese barimo bategura icyunamo mu Rwanda cya jenoside umwaka ushize 2019 Israel yafunguye en grande pompe yafunguye ambasade yayo mu Rwanda urabyumva u Rwanda rwari rumaze igihe rufite ambasade muri Israel ariko Israel itarafungura ambasade mu Rwanda yarayifunguye u Rwanda rukaba ruri mu bihugu bike cyane bya Afurika cyane cyane l'Afrique noire Israel yafunguyemo ambasade donc rufitanye u Rwanda ruri mu bihugu bike cyane mu bihugu biri inyuma mu majyambere byatinyutse kugirana umubano uziguye na Israel kuko ibindi bihugu byinshi byo ku isi kubera gutinya ingufu z'abarabu na tous les pays musulmans donc le monde musulman ingufu zabo petrole bakontrola etc kubera kubatinya ubundi ibindi bihugu bitinya kugirana imishyikirano iziguye na Israel u Rwanda rwarabikoze Israel umwaka ushize Israel yaraje noneho iri positiona bashyira ambasade hariya donc ibyo nabyo ntabwo biba ari anodin byakurikiraga ngewe hashize nk'imyaka 4 n'igice 5 nigeze kubona ndimo ndeba une chaîne israélienne chaîne d'info israélienne en continu sinzano nandi muri Kenya no dans un hôtel bitambone icyo gihe Kagame yakoze yo visite officielle yakiriwe ni ibintu bidakunze kubaho bikorerwa abashyitsi b'imena cyane yakiriwe na perezida wa Israel wundi symbolique ari kumwe na ministre w'intebe bombi noneho byo nabyiboneye kuri televiziyo bakora bavuga ama discours etc noneho Netanyahu premier ministre aza kuvuga ati mushuti wanjye Paul Kagame ati Israel yafashe icyemezo cyo kugaruka muri Afurika par la grande iciye mu muryango munini donc kugaruka ni ingufu nyinshi muri Afurika ati mushuti wanjye Paul Kagame wari waranyemereye kubimfashamo ati ndagira ngo ushimire ko wabigezeho ko urimo kandi ukomeza kubigeraho voilà donc la suite rero ni ibyo nyine Israel yaje kwesitara mu karere une ambassade au Rwanda voilà Israel kunyeganyega hariya mu karere la France tuzi ukuntu yanyeganyeze muri iyi myaka nyine ibiri muri iyo periode ndi kuvuga
ndumva tutari bugaruke kuri biriya by'ukuntu ubufaransa bwahise bugarukana ingufu bakazana mushiki wabo Macron na Kagame muzi imishyikirano bafite birirwa basomana etc. ejo bundi la France yakoze iriya kinamico ryo kuvuga ngo bavumbuye Kabuga ngo Anières sur Seine kandi yaramaze imyaka 5 yivuza mu bitaro adeni izwi iki byose murumva ko ibyo byose ntabwo nabyo ari hazari kuba ari ubungubu nyine banyeganyeze bakazana biriya bya Kabuga ariko parallèlement nkuko nyine abafaransa les puissances iyo hari ibintu bapanga by'impinduka ukuntu babigenza igihe cyose ku meza bahashyira ibyo bita la carotte le bâton donc yabindi nyine kuri umuhu donc hagati aho iyo mishyikirano yose baba bagirana na Kagame ariko bamukoraho nabo pression ko muri les Américains mwabonye nk'ikiganiro baherutse gukoresha muri Sena y'Abanyamerika kitabiriwe n'abantu barwanya leta ya Kigali bavugaga ku byerekeye double génocide nabo donc bari gukora ku kiriya kibazo cya génocide les Français nabo bari kwitwara nk'Abanyamerika nabo barakora pression discret boni c'est plus discret ko bari kwikora kuri regime ya Paul Kagame ko bazi ko ibyo bya génocide nyine ari inkingi ikomeye regime ya Paul Kagame ishingiyeho bya kiriya kiganiro cyakozwe muri Sena kitabirwa na ba Jean-Marie Vianney Ndagijimana na ba Judy Reva n'abandi benshi n'ibyahavugiwe burya ntabwo ari ibintu biba bisanzwe bon voilà donc la France ukurimo kwipositiona Ubushinwa n'Uburusi ndabifatira hamwe ndumva byo bizwi ntabwo ari ibihugu cyane cyane muri imyaka yashize kuva urukuta rwa Berlin ntabwo ari ibihugu biri hegemonique byerekana mbese yuko biprojecta puissance yabyo hanze ariko tuzi ko kameme Abashinwa n'Abarusi bamaze iminsi positiona cyane cyane ku ruhande rw'u Burundi na Tanzania etc. bakaba ndetse no muri Kongo Abarusi mu cyagihe cy'amatora baravuzwe ko bazanye ibitwaro Abarusi bafite ingabo muri niko numvise ngo muri Centrafrique nubwo ari hirya gato etc. Abarusi n'Abashinwa bari kwipositiona iwacu cyane cyane donc kuri kote ya Tanzania n'u Burundi muri RDC Kivu positionnement ikomeye muri iki gihe muri iyi periode ndimo mvuga nge mbona y'amahini ikomeye kurusha izindi ni Dr Mukwege nibagiwe irindi zina rye irindi prénom ye Dr Mukwege kuva yabona prix Nobel kandi nabyo kuba yarayihawe kugira ngo muzi ko prix Nobel itangwa ni igihembo burya kiri politique kiba gifite une implication politique ikomeye kuba Dr Mukwege nawe yahawe muri iyi periode donc le prix Nobel de la paix Dr Mukwege akaba ari umuntu ukomoka muri Kivu uzwi yuko yavuraga abagore bari violé etc. donc ufite amabanga menshi cyane ku bintu by'ibitambara bibera hariya u Rwanda rutezayo abarundi abagande byose c'est un personnage central Dr Mukwege rero amaze iminsi yipositiona politiquement ibyo ntiyabikoraga mbere ubundi yavuye byo kuvura ubu asigaye yipositionnye cyane cyane nanone ku kibazo cya genocide
avuga yuko mapping report igomba kubyutswa. Dr Mukwege akaba akora cyane, ntabwo asakuza cyane ariko arakora en coulisses. Ndumva abakurikira ibya geopolitique mubizi uko akora, ndetse no muri cya kiganiro cyabereye mu Bufaransa muri Sena ubundi bavuga ko kiri parrainé par le Dr Mukwege, nubwo atabashe kuhaza. Ibi ni ibintu bikomeye cyane kubera ko nkuko tubizi, tuzi ko hari projet iri munsi y'ameza cyangwa igenda igana hejuru y'ameza igana ku meza neza yicaraho, projet yo kubalkaniza la région du Kivu. Uburyo izaba balkanize ntabwo biri clair neza, ntabwo byaba clair niba izaba annexe ku Rwanda, niba izabsorba u Rwanda ikaba u Rwanda n'u Burundi, donc ikaba igihugu ariko kikabsorba u Rwanda et le Burundi, nkuko kuko twumvise Herman Cohen uriya donc wategetse igihe kirekire wabaye représentant du département d'État pour l'Afrique igihe kinini cyane. Herman Cohen avuga ko u Rwanda n'ubundi bitari viable etc, avuga ibintu bya Kongo cyane. Ndumva mujye kuri internet murebe ibintu avuga. Ntawe uzi niba Redo Kivu zizabaza zidetasha kuri Kongo zonyine, u Rwanda n'ubundi rukagumaho, niba zanexa ku Rwanda, niba u Rwanda et le Burundi zaba absorbé par Redo Kivu. Ariko le Kivu iri muri centre, iri nyeganyega ryose tuvuga, le Kivu est au centre. Dr Mukwege rero ari kwipositiona, kandi ngewe ku bwanjye nkeka ko hari role ikomeye azakina muri aya mahina agiye kuza. Akaba rero kugira ngo ndangize kuri Dr Mukwege, Dr Mukwege c'est tout un mouvement derrière. Mwabonye ko kuva yabona prix Nobel hari ikintu cyanyeganyeze muri Kongo, muri opinion y'abanyekongo ku byerekeye l'ingérence y'u Rwanda. Hari tout un mouvement ubu ngubu y'abanyekongo yazamutse cyane, bareklama justice, bareklama yuko Paul Kagame abanyarwanda bataguma kwivanga muri Kongo, bareklama yuko abantu bishwe muri Kongo justice yakorwa etc. Ngira ngo iyo muvuma murayibona igenda crescendo cyane bidasanzwe, yazamutse cyane muri iki gihe cyashize. Tanzania n'u Burundi ngira ngo nabo murabona ibiri kuhabera. Burundi mwabonye kuntu binyeganyega, amatora yarabaye, mwabonye positionnement y'abarundi na Tanzania muri iki kibazo cya Covid. Iriya myitwarire bagize iri aux antipodes yuko u Rwanda rwitwaye, bijya nabyo ntabwo biba ari anode, ntabwo ari ibintu sanitaire gusa, biba ari ni nka manifestations, ni nk'imyigaragambyo ya politiki uvuga ngo Kagame u Rwanda n'abamatsibihugu n'iki cyose, twebwe d'ailleurs on n'est pas d'accord. Muzi na conflit muri misi yabaye, ibintu by'amakamyo by'abashoferi ba Tanzania n'u Rwanda n'iki, birya byose ntabwo bari ibintu byazara. Tanzania n'u Burundi biragaragara ko biri kwipositiona à l'extrême gauche, kandi ko Ubushinwa n'Uburusi babikurikira hafi.
urumva. Uganda rero iri kunyeganyega, ariko Uganda iri muri position iri delicate, niko twabyita, mbese bigoye. Niyo mpamvu ubuhanga bwa Museveni hano niho abantu babuteze, kandi arimo arabudeploya muri iri nyeganyega terero. Museveni uko anyeganyega bijyanye na objectif afite. We yifuza ko mu Rwanda, mbere y'uko nyine n'ibyo bya Kivu basukira n'iki cyangwa se amemuta, yuko mu Rwanda Kagame yavaho, ariko regime Museveni yestayeyo ntihinduke cyane. Par rapport à cet objectif rero agomba kumanevura, kuko biragoye. We rero icyakora ashaka kuyapuya nyine kuri un acteur interne mubona avuze haruguru, ariko nza kugarukaho, witwa Nyamwasa na Rujugiro. Niba ashaka kuyapuyaho, ariko akagira ikibazo uko Nyamwasa muri opinion y'Abanyarwanda cyane cyane mu Bahutu no muri opinion internationale, Nyamwasa afite isura mbi yuko yaba yarakoze jenoside, nawe yakoranye na Kagame cyane, mbese byarakorukanye. Voilà, Museveni bimugora kuba yakwempoza Nyamwasa cyangwa yamujya inyuma ku buryo bugaragara. Ubwo rero ndamugarukaho ukuntu yipositiona ngeze kuri bano les acteurs internes, bureka abongeraho rero ukuntu barimo bipositiona. Paul Kagame ari ahagaze nabi. Mbese Paul Kagame ubu arimo aramiragura iminyorogoto, mu gifaransa nibyo bita avaler des couleuvres. Ubundi ni umugani uvuga ngo kumiragura iminyorogoto niko hakundi uba oblige yo kwemera ibintu udashaka, kubera ko uramutse utabyemeye byabangamira inyungu zindi ufite zikomeye. Noneho ugahitamo hagati, mbese ni uguhitamo hagati ya kolera na donc la peste la kolera, ni uguhitamo hagati yo kurwara kolera cyangwa kurwara Ebola. Donc ureba icyo wakira vuba akaba ari cyo wemera ukarwara, none ikindi ukagikira ukacyevita, ibyo bita avaler les couleuvres. Hano rero arimo aramiragura iminyorogoto gute. Kagame ari au centre ya projet y'Abanglo-Saxon, aracyayirimo, y'Abanglo-Saxon n'Abayisraeli, projet bafite ku karere, aracyari au centre, ntabwo bari bamukuraho amaboko 100%. Ariko nanone bano ba les Anglo-Saxons bashyikiye Kagame, Israel etc., ntabwo bashobora gukomeza kuba insensible, gukomeza kwirengagiza cyane cyane iriya muvoma yo muri Congo iri derrière Mukwege, kuko Mukwege yafashe, nibo bahamushyize, wenda bagamije ibyo. Mukwege yafashe indi ntera, yabonye prix Nobel, yitwa le réparateur des femmes ku isi hose. Mukwege ntabwo iriya muvoma yabyukije Abanyamerika, les Anglo-Saxons bashobora gukomeza kuba sensible ngo bizaborohere par rapport ya za opinion zabo na za opinion occidentale muri rusange, ngo biborohere. Abanyamerika uretse n'ibyo
les anglo-saxons hari indi mouvement ikomeye ibajena nanone badashobora no gufungama niya mouvement y'abatutsi bagenda bava kuri Kagame cyane cyane abarescape n'abandi bari bose b'inyuma ya Nyamwasa les Ugande na Museveni juste mubwe kuko Museveni nawe aracyari muri projet yabo y'akarere. Ubu rero comme abanyamerika les anglo-saxons biyemeje kubona solution igumana Kagame ariko ntihungabanye cyane izo force zindi, Kagame agomba kwiyadapta. Niyo mpamvu yipositionnye ejo bundi twabibonye mu kwezi kwa kane par rapport y'ikibazo cya genocide Kagame yatangiye gufata ses distance guhindura inyito yayo buriya azanafata nge niko nkeka nako niko bizagenda azafata ibyemezo bijyanye na ririya hinduka kuko niba genocide ihagaritse kuguma kwitwa y'abatutsi gusa bikazagera ubwo wenda hemerwa yuko habaye wenda data genocide y'abahutu sinzi ntabwo ibyo wenda bazajya ko habaye ubwicanyi bwakorewe abahutu ndetse bwakozwe n'abantu bamwe bo muri FPR. Kagame aza oblige yo gusacrifier abantu bo muri FPR bakoranye bajye gucibwa imanza, aza oblige yo guhindura za dispositif zimwe zagiye zishyirwaho kubera nyine la narrative ya genocide nka biriya bya Farije bifasha abatutsi gusa ibiki byose oblige yo kurokonesa les victimes hutu oblige yo gukora za memorial wenda etc. Ibyo rero Kagame bigaragara ko ari kunyeganyega bitegura, urabona ko ari kunetwaya ari guhanagura abantu bose abona bashobora kuzamugora igihe azakora izo reforme zose kubera ko ari ibishyitsi ndetse bamwe muri bo bari mu bazohereza kuburana bagacibwa imanza. Niyo mpamvu mubona guhera mu kwezi kwa kanga harimo arirukana arimo arakubita yabivuze mu igabira avuga ati muri iyi season ndashaka kubereka uko mbaye uko nzabafrapa kandi koko ari kubafrapa. Turabona ko arimo mbese gukora nettoyage niyo positionnement ngende kubona ya Kagame. Voilà. Alors undi mu acteur interne rero uri kwipositiona nitwa Nyamwasa nyine n'abatutsi be. Alors na Museveni akaba ari wenyine uri derrière. Alors ushobora kumbaza uti bari kwipositiona bate muri iyi minsi, yo ni ibintu extraordinaire ko nkuko Ndagijimana Jean Marie Vianney yabivuze muri asobanura iki kinama giherutse kuba cya société civile n'amashyaka, yavuze ko cogitation yabyo yatangiye mu kwa 11 muri 2018. Nkuko mubyibuka iyo niyo niko kwezi justement Museveni yahamagaye yahuye Arthur Dorol cyangwa bahuriye rimwe simbizi, yahuye na Rujugiro ahura na Gasana Didas no Gasana wa undi ntabwo ari Didas wa undi nyine bavuga ko ngo uyu wahoze muri Nations Unies nyine bavango yabyanye umwana na etc. Yarabakiriye niho yabakirengera murabyibuka niyo periode yabakiriyemo. Alors ashobora no kubona Nyamwasa yaragiyeyo kuko bijya bivuga ko Nyamwasa nyine bafite za passport nyinshi burya ngo aravoyaje mu ibanga. Icyo gihe ko byagenze Museveni ko Nyamwasa nyine ari encombrant, we yafashe Nyamwasa avec l'accord nyine yabo bandi ba Rujugiro n'iki, afata Nyamwasa
amwambika ijipo amwambika ijipo amwambika za hotalo donc hotalo ni bya bita hirizi mu cyongereza nyine bene izi nkweto z'abagore amushyiraho na perike arangije aramubwira ati kohera ubu wiswe Charlotte ati ngutumye kugenda ukarasambura opposition abahutu abatutsi ukabarasambura n'abahutsi n'iki byose ukabarasambura ugakora ikintu kiri crédible diplomatiquement politiquement inattaquable badashobora kugira icyo babarega ati none icyo gihe niho dushobora kumanevra ukipozisiona ugasaba imishyikirano ugasaba ibiki ukavuga politikoma noneho byaba ngombwa igihe nibiba ngombwa ko haba une pression militaire icyo gihe nabwo nabigufasha nyine kuko etc ariko icyo nicyo cya mbere ngutumye ubwo rero nyine Charlotte Nyamwasa nyine araza aratangira tekinike mbese panagutekeye yahuye n'abantu arabikora anabikora neza ngira mwabonye inama byatanze abona abantu baba crack donc abantu vraiment compétent binyoza babijya imbere uriya ba Gilbert mwene data binyoza kandi badafite icyo baregwa bari vierge afata bayabandagije Imana nyine nawe udafite icyo aregwa bamurega jenoside ntibamurega yuko yakoranye na Habyarimana ko yamwitandukanijeho akiri muri ambassade i Paris fayitendukanije na regime ya kera ajya mu nkotanyi nazahita zitandukanya nyuma y'amezi 3 etc donc ni umuntu nawe kandi akavuga ko ari umuhutsi ashaka kurasambura les deux akasuma ubuhutsi donc voilà nundi ya mudamu witwa Nkundwa urabona nawe ni umuntu vierge utazwi kandi ufite ubuhanga yavuga ubona ko voilà none barasambura abajene bagatebukiye nabo bemewe zaja tout ça c'est une opération extraordinaire sur le plan de la manœuvre politique. C'est une opération extraordinaire. Niyo mpamvu birimo binyeganyega abanyamakuru bahagurutse bose noneho rero kubera iyo positionnement bituma les autres acteurs internes mu Rwanda bari baracecetse barazambye tuziko bazambye nabo bahita bavuga bati tugomba kwiposition niho twabonye rero witwa Byiringiro twumvaga ko FDLR inkotanyi zayizambire zabisenye n'iki byose ariko Byiringiro acyafite ijwi yarahagurutse amaze kuvuga kabiri kose muri iyi minsi avuga ati turi hano turakomeye ati twanakubise inkotanyi zaje ati turacya protéger impunzi donc its opposition avuga ati nous sommes une force natwe turi hano quoi cyangwa mumaze iminsi mubyumva utarumva ibiganiro bya Byiringiro yatanze muri iyi minsi mujye kuri YouTube murayibona igihe muri yo dans la foulée toujours muri iyi minsi peut-être 27 naho hashize iminsi ibiri FLN twaherukaga yarazamye yarakubititse byaracitse twumva ikoze ikiganiro bahinshinze radio urumva radio yitwa Ubwiyunge twumva bahaye ijambo General de Brigade ngo niba ari Java Antoine tout ça ahita yipresenta nka commandant instructeur commandant des opérations wa FLN ahita navuga ukuntu bahagaze neza yuko muri iyi minsi bazerekana n'ibikorwa etc ndetse anavuga ko memo bazerekana n'ibikorwa diplomatique politique nyine arogera abyutsa FLN urumva donc ingabo z'abanyanduga kwa donc ingabo z'abanyanduga ibya Byiringiro nyine ubwo ni ingabo z'abakiga nyine FDLR ndumva bizwi ingabo nuko
uyu wo muri FLD aravuga ati tuzerekana ibikorwa militaire ariko tuzerekana ibikorwa diplomatique, ahita avuga MRC yongera ayivuga. Twaherukaga uwitwa Rukokoma na Rusesabagina ku itariki 18 z'ukwa gatandatu bavuga ko ngo bagiye gukora ibintu ubundi bararigita, none donc avuze ko bagihari ko bazakora tusa positionnement politique bati natwe turi hano turashaka kugira uruhare mu mahina, kuko ubwo baba bafite za information twe tudafite, yuko birimo binyeganyega, yuko hari ibintu bigiye kuba, bakati ntago dushaka gutanga umushi ko bari kwa Nyamwasa na ba Charlotte na ba Jean Marie Vianney bazadutanga umushi, nabo bahita biposition. Alors iyi positionnement yose rero irinyeganyega rya les acteurs externes, les acteurs internes, mvuga ko igeze au paroxysme, no kuvuga ngo igeze mu mahina. Niki gishobora kuba gitegurwa? Ubwo ndumva wenda abakurikiye ikiganiro namwe murimo mugenda buhoro buhoro mutera conclusion. Ngewe uko mbibona ndakeka yuko les anglo-saxons kubera gutinya abashinwa n'abarusi barimo baza mu karere, bashaka gutanguranwa kugira ngo abashinwa n'abarusi justement batabatanga umushi, urumva, bagatanguranwa bakashyira deja d'abord bakinstalla ingabo hariya zifite force de frappe, ariko kugira ngo abashinwa n'abarusi batabatwara les forces zindi politiques et diplomatiques de la région qui compte, bakanahindura umuvuno wa politiki bakora pression kuri Kagame, kandi nta kuntu bashaka gukora pression kuri Kagame batamunyeganyije ku nkingi yashingiyeho cyane ya genocide. Noneho rero bakavuga bati reka rero twempoze Kagame les changements zituma tukahaguma, ariko habaye changement zikahaba, ariko akaba ari twe tuzi pilote, ku buryo rero ngenyeka ko bazamwoblija, niko nge mbikeka bagiye kumwoblija gukora imishyikirano n'izi force interne navuze haruguru ziposition arizo ziriya za Charlotte Nyamwasa na Ndagijimana, iyi force ya FDLR, force ya FLN, et donc abakiga abanyanduga b'abahutu tusa bazamwoblija gukora imishyikirano, ndetse yabyanga bakaba bafavoriza yuko zino force, kuko bose bafite ingabo, na Nyamwasa afite ingabo ziri hariya Museveni nyine ashobora gushyikira atumama, yuko zino force zikamutera ariko sous contrôle, kuko abanyamerika nyine bari hariya, zikamutera ariko ku buryo abanyamerika bari hariya ku buryo basurprendre ngo zifate ubutegetsi totalement, zimutera noneho akaoblige sous la protection des Américains yo kwemera imishyikirano. Noneho rero nyuma evidemment ibyava muri ibyo byose bamuteye akavuyo kavuka mu karere n'ibiki byose, akaba ariho baprofita bakarodistribuer amakarte lo Kivu, bakayikoresha ibyo bapanze mbere mu karere, bakarodistribuer amakarte. Voilà, iki kiganiro cyabaye kirekire kurusha uko nabiteganyaga, ariko byari ngombwa ko ngerageza kudebrusa gatoya kugira ngo wenda niba hari contribution nzanyemo bipermete n'abandi bose barimo barefreshisa kuri ibi ngibi kwa fina leur réflexion. Murakaho rero mugire umunsi mwiza naho utaha. Bye.